Oyo ne perezida, perezida nya perezida. Oyo ni barafinda sechikubo Fredi, mwarimu mpuza mahanga, wigisha ku by'ubutaka n'imisoro, ku butaka, noneho atuze tusaba ko abanyarwanda abari imbere mu gihugu n'abari mu mahanga iyo ya kure nayo hafi abari imbere mu gihugu banyarwanda banyarwanda kazi abaruda n'abaruda kazi tukavuga tuti nuturuda duto tutarafatiranga muntu turebaza iyi misoro ba kwa baruda twavuze ko tuzakuraho ni imisoro ku butaka ni imisoro ku mazu ni imisoro ku bakene badafite igishoro cya miliyoni esheshatu bityo rero banyarwanda banyarwandakazi abari mu majyaruguru y'u Rwanda iburasirazuba iburengerazuba amajyepfo y'u Rwanda noneho n'abari muri East Africa no muri Afrika hose no ku isi hose bityo rero tukifuza ko abanyarwanda mwese mwumva ingingo ikwiriye kutabara abanyarwanda hose kugira ngo iki no kibazo kitazagora abana bacu abuzukuru n'abuzukuruza ubuvivi n'ubuvivure kubera twe twarize turaminuza izi kaminuza twahize hirya no hino mu mahanga haba aya hafi mu karere k'ibiyaga bigari cya muri Afurika yose no ku isi yose noneho tuzikoreshe neza tuzibyaza umusaruro ariko bishingiye mu bwonko bityo rero banyarwanda banyarwandakazi birababaje cyane bigateza akarengane mu banyarwanda akarengane k'ibihekane bityo rero dialogue and consensus banyarwanda hano duteraniye twese mu Rwanda kubera impamvu ikomeye cyane yatuzinduye twe abaruda n'abaruda kazi n'abatari abaruda twita wero wishazi abifuza ko ibintu bihinduka mu Rwanda dukuraho imisoro ku butaka no ku mazu n'abakene badafite igishoro cya miliyoni esheshatu n'izindi mpamvu zose zigera kuri 200 ku rwego rw'u Rwanda n'ibihumbi 200 ku rwego rwa Afurika n'ibihumbi 20 ku rwego rw'isi ariko tugaruke hani wacu Rwanda kubw'umwihariko imisoro ku butaka igomba kuvaho ku mazu igomba kuvaho no ku bakene igakurwaho bityo rero umwanzuro ntakuka binyuze muri dialogue and consensus tubimaze kubiganiraho mu gihugu cy'u Rwanda mu turere 50 kw'abantu bagiye baturuka mo ariko turere tushaka kuvuga 50 dufata uturere 30 tugize Repubulika y'u Rwanda n'utundi turere 20 mu biyega bigari abanyarwanda bashoboye ku bose kutuhamagara no kutwandikira no kwitabira inama rusange tushoze mu kanya mwese nono tukabara tutingo n'uturere 50 twose aba bashoboye kuza mu nama binyuze mu kiganiro twagiranye dialogue kiganiro cyari cyiza impande zose z'ibitsina byombi abakuze n'abakiri bato noneho n'abandi bafashe umwanzuro muri twe n'abatashoboye kugera hano bari ku rwego mpuzamahanga bahamagaraga bakoresheje ikoranabuhanga noneho itumanaho kubera noneho twabaruda twafashe hasi no hejuru mu ikoranabuhanga bityo rero byadufashije cyane isi yose kuyegeranya kugira ngo buri muntu wese atange igitekerezo cye aba baruda b'imbere mu gihugu abaruda baba mu rwego mpuzamahanga hirya no hino hose ku isi noneho bose twafashe umwanzuro hamwe
uvuga ko imisoro igomba kuvaho ku butaka no ku mazu no ku bakene badafite igishoro cya miliyoni esheshatu. Bityo rero tukavuga tuti imishahara bahembwa ntabwo iri kugendana n'imisoro iri kwakwa. Bityo rero tuhere ku barimu, mwarimu ufite ubutaka akagira inzu mu Rwanda, birumvikana ahembwa umushahara muke, noneho yasabwa ay'ubutaka ugasanga ay'ubutakareje ubushobozi bw'umushahara we. Noneho guhaha se arahahate, gukodesha inzu arakodesha te? Bityo rero urumva inzu z'abanyarwanda ninde wazijyanye ku buryo abitwaga ba nyirazo bose babagize abapangaye basigaye bakodesha bapangisha? Ninde watwaye ubutaka bw'abanyarwanda ku buryo bose abasigaye bose babagize abapangaye? Uwo ninde kwatasohorokayo ngo aveyo atubwire? Ninde wifatiye abanyarwanda ku gahanga agatwara ubutaka bwabo n'amazu yabo akabagira abapangaye? Icyo ni ikibazo twese banyarwanda mu Rwanda turi kwibaza, kandi uwo bireba ahite agisubiza vuba na bwangu, kuko umwanzuro umaze gufatwa. Tumaze kuzenguruka inshuro 50 mu turere 30 tugize u Rwanda. Noneho twari turi tumaze kuzenguruka inshuro 49, iya 50 nayo yahetuwe. Twari tuburayo uturere 3 kugira ngo inshuro ya 50 yuzure. Noneho twayipfundikiye neza. None abanyarwanda bafashe umwanzuro witwa the general decisive decision, icyemezo ntakuka rusange cy'abanyarwanda. Tushaka ko imisoro ku butaka ivaho no ku mazu ikavaho, n'abakene bekakurwaho, noneho abantu bose bakihangira imirimo icyo bashoboye mu bwonko bakagikora. Noneho iyo mirimo niba myinshi, ibikorwa bizavamo nibyo bizasora bikazavamo imisoro yose, tukubaka n'ibikorwa remezo. Ariko abanyarwanda bose bakora, noneho ubu ngubu usanga dufite abaryi benshi ariko abakozi bake, ibyo kurya biravahe? Abo rwose hari ingingo ikomeye cyane. Aho abanyarwanda turabaza tuti ko aba ari imbere mu gihugu babuze ibyo kurya, kandi hakomeza kuzanwa n'abandi bava mu mahanga batahuka bimunzi, abo bose bazarya iki nimba abantu benshi badakora? Noneho kandi benshi aribo barya, bose bararya ariko bake nibo bakora, abandi mumva bazabaho bate mu gihe akora kana kariya bakagafata ngo ntikemewe? Ugasanga umuturage arishakashakishiriza icyo akora, byose nta na kimwe cyemewe, kandi ntibabahangira imirimo ngo babereke mukore iki n'iki, kandi mugikorere hafi y'aho mutuye bitakugombera itike. Bityo rero ako tugasanga ari nk'akarengane k'ibihekane. Banyarwanda, banyarwandakazi, tushaka ko ibiciro noneho byajyana n'imishahara y'abanyarwanda, haba imbere mu gihugu cyangwa mu bahagarariye u Rwanda mu mahanga, ubwo n'embasezi zose. Twese noneho nk'abanyarwanda tubyumve neza twese hamwe, ubwo se mwarimu reba umushahara ahembwa nimba wavamo amafaranga yo kwishyura ubutaka, urebe amafaranga y'imisoro ku nzu ye, ubutaka bwe, noneho urebe amafaranga y'ibishingwe, noneho urebe amafaranga y'umutekano, noneho urebe amafaranga ya mituweli, noneho urebe imisanzu runaka hirya no hino, noneho urebe amakotezasiyo avuka buri munsi, noneho urebe ikindi kintu bita cy'ubusabane kisa nk'aho utagitanga kigasa nk'aho ari ikibazo, baye ikibazo mu muryango nyarwanda. Bityo rero murebe ubukene burimo kwiyongera,
noneho ubukene nimba burimo kwiyongera amafaranga arimo kubura ibiryo birimo kubura noneho nibihari bikendera kandi birushirizaho kuzamba bityo rero twifuza ko imisoro ku butaka yavaho no kumazi kava igakurwaho n'abakene bagakurirwaho iyo misoro noneho reba umushahara w'umusirikare noneho ukuremo ay'ubutaka bwe ukuremo ay'inzu ye asorera noneho urebe umushahara asigarana noneho urebe itike imutwara hirya no hino noneho ujye kureba kwiga umwana we ibiki bose bigira amafaranga amashuri abanza n'ayisumbuye bose bigira amafaranga ntaho bigira ubusa kirazira kuko ibyo byose ni ibizamini turimo gukubita hose mu gihugu turebe noneho abazabitsinda nimba koko abanyarwanda bigira ubuntu cyangwa batanga minerivare ari uko bayihinduriye izina gusa bakayita gahimbaza ariko iriya ni minerivare irarenze ndabarahiye tumaze kuzenguruka hose mu gihugu twasanze yarahinduriwe izina bayita gahimbaza kandi ari minerivare ihambaye irengeza ubushobozi bw'abanyarwanda abanyarwanda ni abashomeri ntibafite imirimo yo gukora nako bahanze barakabuzwa bityo rero ugasanga abakene barimo kurushaho kujya mu cyobo njya kuzimu ni ukuvuga icyobo njya bukene barimo kurushaho gukena kurushirizaho barabura icyo barya barabura icyo bambara barabura uko icyo banywa barabura icyo uko bivuza barabura icyo bararira amanywa ntibakirya usanga abashoboye bahebera abana babo bakabiharira abana mu gihe nabyo babibonye ugasanga hirya no hino abana bameze nabi barashonze n'abakuru barashonze bityo rero abantu bose imyenda barayigabanyije ipantaro ntizikibakwira amajipo ntagikwira abadamu n'abakobwa kubera kugenda bata ibiro bananuka kubura icyo kurya bityo rero icyo ni ikibazo gikomeye cyane ariko abakakirebyeho abakagikemuye bo birwariye urukebu ntibashaka no kukirebaho reba umushahara w'abasirikare koko wavamo imisoro ku butaka havamo imisoro ku mazu kuba yafite no kuba ko utafite amazu havamo ubukode bw'ayo mazu kubera amazu bayasoresha n'ubutaka babisoresha ibiciro byarazamutse ubwo noneho udafite inzu niwe baryoza ayo yose noneho ugasanga inzu umuntu akodesha irahenze irushijeho guhenda kurenza n'ubushobozi afite cyangwa n'umushahara ahembwa bityo rero icyo ni ikibazo cy'icyorezo cyaguye mu karere k'ibiyaga bigari ariko noneho twashingira hano iwacu i Rwanda kikigira swi kigize cy'akaraha kajya he kigize ikibazo cy'ikirunga kishaka rwose kugora abanyarwanda kibatumbekereza ibyo kotsi noneho kinatogota kishaka kubaturikana ibi birunga rwose ababicanira babikureho bakuremo izo nkwibenyegezamo reba rwose nk'umushomeri yakurahe ay'ibishingwe yakurahe ay'umutekano yakurahe ayo yose bamusaba yatanga sayo y'umutekano bakamwiba iyo bamwibye ibintu bye barabimwishura ntibamwishura oyabambe bityo rero ako bakita akarya barezi ndabarahiye banyarwanda banyarwandakazi abakora imishinga bayikore neza bayitunganye nimba umuntu aguhaye amafaranga ye y'umutekano akibwa ibintu bye ugomba kubyishyura byanze bikunze wowe ntabwo umuntu yaguha amafaranga y'umutekano ye ya nijoro ngo murindire haba ku manywa none ibintu byabura ngo irwarize noneho kamuhataho ngo akomeze atange y'umutekano kandi ntacyo bimumarira ibyo ni akarengane k'ibihekane ikindi
Tushaka ko abanyarwanda b'abasomeri bakurirwaho iyo misoro ku butaka kuko nta mpamvu n'imwe yatuma basorera ubwo butaka kandi batagira akazi nta kazi leta iba yarabahaye ubwo bakuraho imisoro ni ukuvuga umwaka n'ujya ushira bazajya bakuva iyo misoro inshuro zose nka 400 noneho usanga umuntu basigaye bamwishyuza amafaranga menshi babuteze cyamunara ngo yabagiyemo imyenda kandi aribo babiteye bwari uburyo bwo kumwera imina kumwigezayo ku mitungo ye bayitware mu kandi gakoryo ibyo ni akarengane k'ibihekane twabaruda n'abaruda kazi tukavuga tuti vuba na bwangu ibyo bintu bigomba kuvaho bigakoresha n'umuvuduko wabizanye kugira ngo byongere bisubiraho byavuye kandi bisubiraneyo na banyiri kubizana ibyo ni akarengane k'ibihekane rwose imisoro ku butaka iveho abasirikare bashobore guhaha no kubaho neza kuko barwaniriye igihugu bagamije kugira ngo kibohore kibone ubwigenge noneho n'ubwisanzure byose ku banyarwanda nabo ubwabo nimba igihugu cyarabonye ubwigenge bwaba buri hehe bwaba ari baringa ubundi ubwigenge buboneka kubera igihugu kibohoye ku bintu byose no ku bantu bose bazanye imisoro igora abantu n'abakoloni bo kugira ngo abakoloni b'i Burayi bari barigarurije ibintu bihugu byacu muri za 60 impamvu habayeho kuharanira ubwigenge bashaka gukuraho iyo misoro ku butaka uwayigaruye ninde bashaka gukuraho imisoro ku mazu uwayigaruye ninde bashakaga gukuraho ibigoye byose babihindura ibigori abo babigaruye ni bande noneho abakurambere bacu basogokuru na ba data bari bamaze gukuraho ibyo bintagazi noneho abandi badufatiye mu gahanga barabigaruye icyo ni ikibazo cyorezo kivutse mu kiremwa muntu mu mpera z'iki kinyejana cy'ubushize none iki cya 2021 kiri monogoje mu karengane k'ibihekane gakorerwe kiremwa muntu bityo rero twe abaruda tukavuga tute turaze ibyo byose tubikureho nta muntu wishimiye na buhoro yaba mu gihugu hose abanyarwanda tumaze kuzenguruka inshuro zimaze gufunga 50 neza noneho naho imyanzuro gufatwa kandi ku muvuduko kandi bitarenze isaha bigomba guteganyirizwaho isaha n'isaha umunota n'umunota bityo rero imisoro ku butaka iveho huti huti nta kuzubaza nta bintu byo kuvuga ngo ibigumyeho oya ni bintu ni itegeko rirakitegekwa ntidusaba dushaka abanyarwanda idukorerweho ibyo bintu uwabizanye ninde ntitwabimusabye bityo rero abakene bakurirweho imisoro ku butaka no ku mazu bikurweho kuko ubutaka ni gakondo kanani y'abanyarwanda twahawe n'Imana ku buntu tutaguze tutanaguranye icyo ni icya mbere nta n'uwagiye mu Buyapani ngo agure ngo ashoraye aburangure ngo abuzane abutuzeho abanyarwanda ku buryo agamije kukuramo aye yashoyemo ikindi inzu dusanga ari igicumbi cy'umuryango nyarwanda umwana avukiramo agakira cyagakena ariko agira ahataha ejo atazabura ahataha bityo rero banyarwanda banyarwandakazi mwese duteraniye hano mu Rwanda n'abavuye mu mahanga mwese mwakoze kwitabiriye inama rusange muri iki kiganiro twise General Dialogue and Consensus twaganiriye ku bintu kandi tukabivugaho rumwe tubyumvikanaho kugira ngo imisoro ku butaka iveho noneho abantu bashobore gushyira akaraso ku mubiri noneho n'imishahara babahemba nayo igendane n'ubukungu uko buhagaze muri iki kinyejana no muri iki kinyagihumbi n'iki gihe
cyane cyane aya mezi muri uyu mwaka wa 2018 bityo rero abanyarwanda bawusoze neza imisoro ku butaka ivuyeho no ku mazu yabo biveho noneho abanyarwanda bavuge tuti twaribohoye koko icya kabiri twabonye ubwigenge koko icya gatatu igihugu cyacu kifite umudendezo umutekano koko haba kuw'abantu haba n'uw'imitungo yabo rwose baryo twabo nta ubahagaze hejuru nabo barye utwabo tugere mu nda neza rwose nta mutekano muke naho ubundi abanyarwanda basa nkaho batwawe ibyabo n'uwabibatwaye ntavayo ngo agaragare ahubwo babona babitwara gusa urugero umuntu atunganyiza imbere y'umuhanda ku isambu ye aharahapavomye ahashize amapave yarangiza imodoka ziraze zirahaparitse noneho undi akaza akaba ari we uhasoresha nkaho arahe ayo mafaranga yayatwara nta n'ubwo ahaho porusantaje kuri nyiri butaka ngo amuheho amafaranga ku ijana runaka ngo wenda nawe ye kibanza n'ike kandi kindi niwe wahakoze uhapavoma ngo noneho bavuge nawe katumusubizeho kuye agaruze kandi yungukeho wenda ube n'umushinga wungukira bose ahubwo bamwe baraza imodoka yahaparika bakamwishyuza amafaranga bakishyirira mu mufuka ako kaba ari akarengane gakorerwa ku banyabiziga ku bantu bose bafite ibinyabiziga mu Rwanda ako nako kagomba kuvaho kandi ntibatanga accountability ku amafaranga yagiye asorozwa kuri iyo mihanda yose ku modoka zagiye zihaparika ibyo byose harimo inyereza mitungo rikaze cyane kandi bavuruganya bakavuruganya imbyeyi n'ibimasa koko ewe wavuruganya imbyeyi kandi nta bwatsi zitarishize uba wumva amata zayakurahe ikindi wavuruganya ukavuruganya n'ibimasa koko we kuva isi yabaho mwigeze mubonaho bavuruganya ibimasa wanavuruganya se ntabwo ugira icyo ugenera kuri uwo muntu wipavomeye ku muhanda we agashyiraho amapave imodoka zahaparika zahamara iminota ingahe zanishyura noneho ntihagire ikimugenerwa ibyo ni akarengane k'ibihekane ku bantu bose baturiye ku mihanda highways cyangwa kuri streetways hano mu Rwanda ibyo nacyo ni ikindi cyorezo cyavutse abanyarwanda binubira bityo rero ibyo nabyo bigomba guvaho vuba na bwangu byanagumaho noneho amafaranga avuyemo bakajya baha nyiri butaka amafaranga runaka bakayagabana ibyo bigasobanuka nabyo icyo kikabazo kikava mu nzira abaruda bakabatsinze icyo mutwe n'icyo hasi bagitsendera abanyarwanda bose muri rusange nta vangura irya riryo ryose bityo rero bakakumira n'umuco wo kwikubiraho imitungo no kwigwizaho imitungo kuri bamwe apana kuri bose banyarwanda banyarwandakazi baturiye mu majyaruguru y'u Rwanda iburasirazuba iburengerazuba n'amajyepfo n'umujyi wa Kigali ubwo ni umurwa mukuru w'u Rwanda mukomere kandi mukomerezaho kandi mwese turabashima abaruda n'abaruda kazi tukavuga tuti n'utoronda doto tutarafatiranga muntu ruda rwose ivana neza n'abatari abaruda nabo baravuze bati turuda rwose ni uburyohe ni ubukombe twese twarayikunze haba mu Rwanda haba mu mahanga aya hafi n'aya kure hose abanyarwanda bose baravuga bati ruda yacu uturuda duto natwe tukavuga tunikiriza ruda yacu koko ruda ni ubukombe
Ruda n'uburyohe igomba gukuraho imisoro ku mazu no ku butaka no ku bakene badafite igishoro cya miliyoni esheshatu n'abantu basoresha amafaranga basoresha amamodoka aparika ku mihanda ayo mafaranga avamo akajya asaranganywamo no kuri abo ba nyiri ubwo butaka bityo rero banyiri kuhakora ayo mapave ibyo byose bakabona amafaranga bakagaruza yabo babashoyemo bityo rero icyo nicyo twise hano general dialogue and consensus uwo ni umwanzuro and general decisive decision icyemezo rusange ntakuka kandi ntabanduka kuko iyo batabagize icyo babaha baba babaririye mu mibare kandi bigaragara ko ari akarengane k'ibihekane bityo rero banyeshuri mwe mwese abari mu kiruhuko mu Rwanda muzifate neza musome inyuguti muhore mu makaye ntimukajye muzerera ntimukajye gukina muhore mwiga mukunde karamu mukunde ya makayi azabakunda none nimusubira ku ishuri abarimu babakunde cyane by'ibihekane none babishimire namwe murushe kwishimira inyuguti n'inyuguti nazo zibishimire hanyuma mubitsinde mube umwe munhwane munhwane amakayi n'amakaramu nibyo mwiga n'abarimu ibyo babigisha abarimu mubakunde nabo bazabakunda n'ibyo babigisha nabyo bizabakunda mubitsinde icyo mutwe n'icyo hasi mubitsindagirira kuri birote mu manota muyacyure yose uko yakabaye kandi mujye mwirinda kureba amafilimu igihe kirekire kubera amafilimu akonkamo ubwenge wakabaye ukoresha mu kwiga inyuguti kwiga note zawe ugasanga umwanya nawo upfushije ubusa mujye mwibanda mu kwiga kuko nimuzabivamo muzabivamo mujya mu kazi ibyo abaruda bato bise gutakara mu kazi kubera gutakara muri ruda kujya muri roza ruda ni ubukombe ni uburyohe bityo rero banyarwanda banyarwandakazi bakiri hasi mwikunde kwiga nimukunda kwiga namwe bizabakunda amashuri hose mu turere 30 tugize Repubulika y'u Rwanda. Murakoze murakarama uyu ni perezida wa Ruda perezida nya perezida wa Ruda ni barafinda se kibo Frede uyu ni umusaza w'akataraboneka uyu ni perezida nya perezida wa Ruda mu Rwanda hose perezida muri East Africa perezida nya perezida muri Afrika perezida nya perezida ku isi yose kubera impamvu ziza nyinshi 200 ku Rwanda n'ibihumbi 20 ku rwego rw'isi n'ibihumbi 2 ku rwego rwa Afurika aho twifuza Afurika kuyigira umurwa mukuru w'isi noneho u Rwanda narwo rukazaba umurwa mukuru wa Afurika kubw'izo mpamvu zikomeye cyane abasirikare bakurirweho imisoro kuko imisoro ntabwo iri kujyana n'imishahara babona imishahara babona iri hasi imisoro iri hejuru ibyo bikitwa akarengane k'ibihekane abarimu nabo nuko imishahara yabo ntijyana n'imisoro bakwa haba ku mazu yabo kubayafite haba ku butaka ibyo byose birimo kubarenga n'imyuzure kabuhariwe abakene b'abashomeri badafite akazi bafite ubutaka n'amazu yabo abo ni ukuvuga bananiwe kwishyura iyo misoro kandi bari mu cyiciro cya mbere cya kabiri cya gatatu cya kane cya gatanu n'icya gatandatu ibyo byiciro babizingagamo bibiri bibiri noneho havamo bitatu batazababesha ni bitandatu byose muri rusange n'ibibiranga byose turabifite turabizi bityo rero bagendaga bafata ku cya mbere bakagihuza n'icya kabiri hakavamo icyiciro cya mbere cy'ubudehe bakahuza icyo cya gatatu n'icya kane bakabihuza hakavamo icyiciro cya kabiri cy'ubudehe bakahuza icya gatanu n'icya gatandatu havamo icyiciro cya gatatu cy'ubudehe
nubundi nkuko bakabizanye imbere mu ntangiriro nubundi niko bimeze ahubwo bahinduyemo ako gakoryo nakwita agakoryo nanone katari keza noneho urumva bakeneye izo mfashanyo bakeneye inguzanyo bakeneye kuba bajya mu mahanga gusura bene wabo bariyo bakabatera inkunga ntibemerewe gufata pasiporo ntibemerewe gufata inguzanyo muri banka ako nakarengane k'ibihekane ku bakene ni ukuvuga abakene bagiye kurushirizaho gukena bajya mu cyobo njya bukene noneho kimonogoje ubukene bugiye kubongerera umuvuduko bapfe vuba babure uko babigenza nayo kubashingura bayabure abana babo basige babaraze ubukene karande ubukene bujya mu cyobo njya kuzimu kibi cyane noneho icyo gikomba abana babo n'abuzukuru n'abuzukuruza ntibateze kuzabyikuramo bityo rero ibyo abaruda twe dusanga ari akarengane k'ibihekane abanyarwanda barimo gukorerwa mu turere twose 30 tugize Repubulika y'u Rwanda ako ni akarengane k'ibihekane noneho wabaganga nabo imishahara yabo ntabwo izajya igenda na nibyo basabwa imisoro ku butaka no ku mazu yabo noneho no ku bindi byose bagenda basoreshwa ibyo byose bazasanga ubushobozi bugenda n'umushahara wabo butakigendana n'ubushobozi bwo gusora noneho abacuruzi byo byarabarenze abacuruze baba amabutike amaduka yisumbuyeho amangazini abanyenganda abo bose bakorera mu gihombo bityo rero Lorenzo Kavu yarabibasiye noneho bari munsi y'umurongo ugasanga ni ikibazo gikomeye cyane abo barahomba nyuma y'iminsi 90 amezi atatu uwatangiye business mu Rwanda usanga yahombye yanahombanye uwo yagiye none akabura n'umugurira akabiteza kuri make none ibyo byose ni ibiri kuteza ibihombo mu Banyarwanda none ugasanga ni ikibazo ufite imodoka yo bamusoresha arahambaye gusumbya iby'imodoka yinjiza umumotari amafaranga yinjiza kuri moto ibyo ntibijyanye n'amafaranga bamutuma none usanga ibyo byose byarabarenze bityo rero ako nadusanga ari akarengane k'ibihekane gakabije ndabarahiye bityo rero abanyarwanda bifuza ko ibyo byose twabaruda twabikuraho ku muvuduko w'akataraboneka kudasanzwe bityo rero banyarwanda banyarwandakazi abimajyaruguru iburasirazuba iburengerazuba majyepfo mwihangane kidogo rwose ibyo byose birarangira kubera Imana irabibona. Murakoze cyane abo bireba abaruda n'abaruda kazi n'inshuti z'abaruda n'uturuda duto tutarafatiranga muntu mwese mu Rwanda murakoze kudukurikira kino kiganiro kiri no kuri satellite isi yose iragikurikiye bose abafite kode abaruda n'abaruda kazi n'uturuda duto tumaze gufatiranga muntu mwese muze kwiyandikisha muri ruda mwese mufate kode zanyu zo kuri satellite bityo rero mwese nk'intoki zose hamwe zo ku maboko yombi n'amenyo ya ruguru nayo hasi twese twifatanye dukureho imisoro ku butaka no ku mazu n'abakene badafite igishoro cya 1,600,000 bose tubareke bakore kandi buri muntu akore ibyo ashoboye ibyo yumva abashize ibyo bizitwa imbaturabukungu ya bose bityo rero uyu ni perezida nyaperezida perezida barafinda sekikubo Frede uyu ni umunyapolitike mwiza munyapolitike w'akataraboneka wamukura hatari hani wacu Rwanda mu karere k'ibiyaga bigari muri Afurika umurwa mukuru w'isi u Rwanda umurwa mukuru wa Afurika uyu ni we perezida nyaperezida muzajya mumbariza kuri W3 akadomo ruda akadomo tike iyi tike iyi ni ticha
of Kigali, teacher w'i Kigali, mwarimu mpuzamahanga wigisha ku by'uburenganzira bwa muntu, haba no ku mitungo ye, haba kubaho n'itegeko, kurya n'itegeko, uwabimuvutsa yabakoze icyaha, kunywa n'itegeko uwabimuvutsa yabakoze icyaha, gutunga umutungo we n'itegeko uwabimuvutsa n'icyaha yabakoze, abaruda n'abaruda kazi n'abana beza bose bita kubyabarengera. Twese twashize hamwe batazababesha n'inshuro n'imwe, haba twabaruda twaraje twaze nk'uruhara hakuna kurudi inyuma, haba bari imbere mu gihugu n'ababa mu mahanga. Murakoze cyane, kandi mujye munakurikira perezida wa Ruda mwese kuri iyi nomero ya telefone ikurikira: agasaraba 250 78 34 4 26 22. Mwese mujye muhamagara perezida wa Ruda masaha 28 7. Ababa imbere mu gihugu n'ababa mu mahanga mwumvise, nabanze gushyiraho kode 250 78 mugahita muhamagara perezida wa Ruda, mushyizeho n'inomero ze za telefone ariyo 7 8 3 4 26 22. Mukayongera kuri iyo 250 78 mwabanze gushyira agasaraba, ihita ihamagara perezida wa Ruda akayitaba, ni uyiyitabira masaha 28 7. Amanywa n'amajoro ahora ari standby class 1. Murakoze cyane kubw'iyo ngingo.